Turabasuhuje bakunzi b'Imari Media. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu benshi bakunda kwibazaho cyitwa kwikinisha. Reka tubahe ikaze. Reka nibutse abantu batarakora subscribe kugira ngo bayikore, kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro Imari Media izajya iba yabateguriye. Tubahaye ikaze. Abemera Imana iyo bumvise ijambo kwikinisha bose baterera hejuru icyarimwe bati iyo ni Satani. Bagakora bimwe bita gutokesha bati toka. Toka shatani mu izina rya Yesu. Cyangwa bagakora ku kimenyetso cy'umusaraba abo ni ababyemera. Gusa nubwo bimeze bityo ariko ntibibuza kubaho, gukorwa no kuyobokwa n'abantu bake ku mpamvu zinyuranye. Ushobora kwibaza iyo biva n'impamvu, ukibaza uti kuki umuntu yikinisha, ubundi biva hehe? Gusa niba uri umubyeyi nujya kureba udasanga byinshi mu byo ngiye kuvuga hano bisi ku mwana wawe. Ibuka kera umwana wawe afite nibura imyaka 3 cyangwa 4. Ni kangahe wamubonye ari kwikora ku gitsina cye? None se nibuka ko kera kana kagahungu cyangwa kagakobwa kawe ukuntu wabonaga kanezezwa no kuba kambaye ubusa cyangwa ugasanga kari gukora ku gitsina cy'akandi kagenzi kako bahuje igitsina, wajyaga ubona se ukuntu kakundaga gufata no gukora ku mabere ya mama wako cyangwa se mwaba muri mu cyumba ukabona karashaka kuguhengereza mu gihe wari uri kwambara. Ibintu byose naho bitangirira akana kabaga gafite amatsiko. Aya si amagambo, ni cyo ubushakashatsi bugaragaza. Guhera nibura mu myaka hagati y'itanu n'icyenda usanga abana bikinisha, ni nabwo baba batangiye kugira amatsiko menshi ajyanye n'igitsina. Muri iyo myaka uzacunge neza uzasanga umwana atangira kujya ajya mu bwiherero agakinga, yajya kugana bwa gakinga akifuza kuba arimo wenyine. Aya si amagambo, ni cyo ubushakashatsi bugaragaza. Guhera nibura mu myaka hagati y'itanu n'icyenda usanga abana bikinisha, ni nabwo baba batangiye kugira amatsiko menshi ku bijyanye n'igitsina cyabo. Muri iyo myaka uzacunge neza uzasanga umwana atangiye kujya ajya mu bwiherero agakinga, yajya kogana bwa gakinga akifuza kuba arimo wenyine. Uko agira hagati y'imyaka 10 na 13 bwo hatangira kubaho izindi mpinduka, ukumva mu magambo yakunda kugaruka cyane cyane ku bijyanye n'imyanya ndangagitsina, ari nako atangira gushaka girlfriend cyangwa boyfriend. Icyo gihe kwikinisha byo biba bitangiye gufata indi ntera. Kuva kera uhereye ku nkuru ya Onani iri mu itangiriro 38:9 kugeza ku 10 ni muri Bible, kwikinisha ni igikorwa cyangwa urunuka ndetse kiziririzwa bikomeye ku buryo n'umuntu gikoze yamaganwa ku buryo adahesha Imana icyubahiro. Mu gihe 1994 Dr. Joseline Eldas wari umuganga mukuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uyu mugore kandi wafatwaga nk'umujyanama ukomeye mu by'ubuvuzi, yategetswe kwegura n'uwari perezida Bill Clinton amuziza ko yavuze ko kwikinisha bishobora kugabanya ubwiyongere bwa virusi itera sida. Reka noneho turebe ngo ni ryari bivugwa ko kwikinisha ari bibi. Mbere yo kujya kureba ibi byo kwikinisha n'igihe byitwa ko ari bibi, ni ngombwa ko dusobanukirwa na kimwe mu byiza byabyo. Abahanga mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina basobanura ko kwikinisha bifasha umuntu kumenya no gusobanukirwa umubiri we. Brian Semanda ni umujyanama mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, asobanura ko udashobora kumenya umubiri wawe neza igihe cyose utarawukoraho ngo wumve ibikunezeza. Avuga ko ibibazo ajya yakira by'abantu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ahanini biba bijyanye n'ibyo bahuriye nabyo mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina n'uko babyitwayemo. Ngo kuri we kwikinisha si bibi, ngo ni uburyo bwatuma wimenya, ukisobanukirwa, ukamenya umubiri wawe. Batamenya umubiri wabo mu gihe batawukozeho ngo bimumve ibibanezeza. Asobanura ko hari abagore benshi bajya bamugana bashaka inama, yaba bazibanezeza mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina akumva nta bitekerezo babifiteho. Gusa ariko ngo hari abandi bagiye basobanukirwa ibanezeza ari uko bikinishije. Ati ikibazo ni uko kwikinisha harimo siyansi nyinshi, nta muntu ubikora rimwe ngo abihagarike. Ababikora cyane uzasanga babikora incuro zirenze 6 ku munsi. Icyiza ni ukwiha intera ukamenya uburyo n'igihe ubikora. Ngo uyu mugabo niko abibona, gusa ngo ikibazo aho kivukira noneho naho umuntu yananiwe kwigenzura akabimbata yabyo, ku buryo nk'umuhungu abisha
kuburyo nk'umuhungu abishakiramo ibyishimo ntazigere na rimwe yikoza abakobwa. Hari ubushakashatsi bwinshi bwagiye bugaragaza ko bamwe mu bakora iki gikorwa bagera igihe bakumva bashaka gukora imibonano mpuzabitsina n'abo bahuje igitsina, kuko ngo baba batinya ikindi gitsina gitandukanye n'icyabo bazi. Iyo byageze kuri icyo kigero, n'udatinya abakobwa cyangwa abahungu ashobora guhura n'ikibazo cyo kugabanukirwa kw'ibyishimo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, bikagabanya ingufu z'imikorere y'ubwonko, umuntu agatangira kwibagirwa bidasanzwe, umubiri we ntubukihagararaho igihe haje indwara, ku buryo hari ubwo arwara umutwe udakira, akagira ibibazo by'amaso ndetse n'ibindi. Muri sosiyete yacu ho bajya babiteramo urwenya. Ukumva umuntu ukunda kwibagirwa bamutaramiyeho bamubaza ibyo akunda gukora mbere yo kuryama. Urubyiruko rusanga rukoresha imvugo zijimije bati akunda kujya muri Amerika, kuko kera ku ishuri uwikinishaga babyitaga ko yateye akanyamerika. Abagore bagirwa inama yo kwikinisha ngo kugira ngo bamenye imiterere y'imibiri yabo. Abagabo nabo bikabuko ngo kirazira kwikinisha ushaka ibyishimo. Muri iyi nkuru uyu munsi twabateguriye bagaragaje bimwe mu byiza ngo byo kwikinisha. Abahanga ngo basobanura ko bigabanya irari ry'imibonano mpuzabitsina n'umuhangayiko ukabije, hanyuma ngo umuntu wabikoze nawe ngo asinzira neza ariko mu gihe atabaswe nabyo. Kubatwa nabyo ni ukuvuga ko hano ni kwa kundi nk'umwarimu aba ari kwigisha umwana akumva atanyuzwe n'isomo agahita yinyabya hanze agagaruka amaze kwikinisha mu gahe gato gashoboka. Kuko ngo umuntu aba yaramaze kumenya no gusobanukirwa umubiri we, kwikinisha ngo byongera ikizere yigirira ngo no kurushaho gukunda umubiri we. Iyi nkuru igomeza ivuga ko kandi ngo ikindi kiza cyo kwikinisha ngo bifasha guhangana n'ibibazo bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina, ngo bikanongera umusemburo wa dopamine ngo utume ubwonko bukora neza kandi ugahora wishimye ntunarwara agahinda gakabije. Inkuru turi kubagezaho ngo ikomeze ivuga ko ngo mu bindi harimo ko bifasha umubiri kuruhuka neza, ngo bikatuma uruhu rurushaho kuba rwiza, ngo kandi bigabanya ibyago byo kuba warwara kanseri y'ubugabo bw'epfo. Abantu bifashisha uburyo bwinshi mu kwikinisha, hari ibikoresho byabugenewe n'ibindi, ariko ntago ari byo tugiye kugarukaho muri aka kanya. Gusa benshi ngo bahitamo kureba filime zivuga ku mibonano mpuzabitsina ngo nka kimwe mu bibanezeza. Mu 2016 hari ubushakashatsi bwagaragaje ko Abanyarwanda ari bamwe mu bakunda kumama akajisho kuri izi filime, ubwo ndavuga izerekeye z'ubusambanyi, kuko ngo icyo gihe mu bihugu byose bya Afurika bari ku mwanya wa 29. Muri iyi minsi icyorezo cya COVID-19 ho ngo birashoboka ko baba bariyongereye kurushaho ndetse n'imibare irabigaragaza. Muri guma mu rugo ya kabiri mu mbuga 15 zisurwa cyane mu Rwanda uhereye kuri Google, urwa 12 rwaharuru rufite filime zerekana imibonano mpuzabitsina. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko abareba aya mashusho benshi mu Rwanda bari hagati y'imyaka 18 na 24 bayareba ku kigero cya 38%. Iyi myaka benshi baba bakiri ingaragu. Ngiminsi bakunda kuyirebaho cyane ni mu mpera z'icyumweru cyane cyane kuwa gatanu no ku munsi w'ikiruhuko. Iyi nkuru turi kubagezaho dukesha igihe.com ivuga ko ngo muri make kwikinisha atari bibi iteka nk'uko bivugwa, gusa ububi bwabyo ngo bugaragara cyane cyane iyo bitangiye kuba karande umuntu yananiwe kwigenzura no kwita ku mubiri we. Ariko aya ni amahitamo ya muntu, ntago nzi uko ubyumva umaze kumva iyi nkuru. Duha ibitekerezo muri comment. Ese wowe kwikinisha ubifata gute? Wowe ubyumva gute? Reka mbashimire, nitwa Viviane. Nakagaruka reka nibutse abantu batarakura subscribe kugira ngo kandi kuri aho kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro by'Imari Media zajya iba yaguteguriye.